Imvugo yahindutse, se nturi kubyumva? Uri kwirya wabaye. Ntabwo ndi kwirya. Uzi uko usanzwe uvuga. Jewe Vestine, umwana w'i Musanze, aga magambo ndimo kuvuga gatwana umutima gwanje gwanezerewe no kuri. Mbabarira udatangiye kuvuga uko nguko, abantu bakanseka, ntabwo mvugana nawe. Natemye rero mubwira urabasa amano isi hari icyo bakutwara wigota. Uzi ko mwana batanywa icyayi se? N'ibwami banywa icyayi we, atajya baza. Bene agaceri kanjye katarahora. Ndara abazungu cyangwa twazi ufite ubwoba ko urayingongesha abazungu. Yes, ndabasuhuje. Aha ni ku Nzozi TV One, aho tudahema kubagezaho byinshi kandi byiza bitandukanye. Aha ngaha rero ikitugarura muri studio, muri kumwe na nzozi.com ku bufatanye bwa Inzozi TV One, aho tudahema kubagezaho byinshi kandi byiza. Aha ikitugaruye ni ukukwibutsa gukora subscribe, ugakora share. Nyamuna muntu w'Imana, ndakwinginze dufashe nibura uyu mwaka ugere tumaze kubona subscribe 1000, urangire tubone subscribe 1000, kandi ugerageze kureba video zacu maze zigire icyo bita time watch cyangwa se watch time, kugira ngo tubone amasaha yuzuye yagenwe. Narakubwiye ngo uyu ni umuryango, ntabwo ari TV y'umuntu ku giti cyangwa ntabwo ari channel y'umuntu ku giti cye. Wowe dufashe ubundi uzatugaye guhera. Okay, ngaho turi hano rero tukubwira ngo tugiye kukugezaho buri kintu cyose kijyanye n'urugendo rwa Vestina na Dorcas hamwe na Remuri Ndahari, aho bamaze kugera muri Canada. Muri Canada bagiye kuvuga ivugabutumwa, bagiye kubwiriza, bagiye gukora umurimo w'Imana. Bariya bana nabonye ko Imana yabateye iteka kandi baha amavuta. Ni ukuri barimo kwaguka ku buryo utapfa kumva, barimo kwaguka, batangiye kuba abavugabutumwa mpuzamahanga. Bamaze kujya ku mugabane wa Amerika rero muri Canada, aho rero niho bagiye kuvuga ivugabutumwa ryabo. Reka nkwereke gato urugendo rwabo uko rwagenze. Aha ni ku Nzozi TV One, wowe ukomeze ukore subscribe, share, like, comments hafi aho ngaho, maze dukomeze kuba ubu. Uzi guhuraga. Tuze guhurira Vancouver. Wabanza ugashimira n'abakatetse kuve kuririmba ka Kigali. Ka Kigali, kwiga abantu, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Umunezero udasanzwe twagiriye hari ahantu, byari ibintu bidasanzwe. Kristo mavuta Imvugo kabisa. yahindutse, se nturi kubyumva? Uri kwirya wabaye. Ntabwo ndi kwirya. Uzi uko usanzwe uvuga. Jewe Vestine, umwana w'i Musanze, aga magambo ndimo kuvuga gatwana umutima gwanje gwanezerewe no kuri. Mbabarira udatangiye kuvuga uko nguko, abantu bakanseka, ntabwo mvugana nawe. Uzi ko ntari Aho try igiye kugerageza mbafate. Kandi nari nibaruje kureba banyera akacyayi, batangira guseka n'ubusazi baragatanga gukora muri raundi ya kabiri. Nimuteye isoni jya ubaza rwose. Ibyo natemye rero mubwira urabasa amano isi hari icyo bakutwara wigota. Uzi ko mwana batanywa icyayi se? N'ibwami banywa icyayi we, atajya baza. Bene agaceri kanjye katarahora. Ndara abazungu cyangwa twazi ufite ubwoba ko urayingongesha abazungu, abazungu, abazungu. Intego wagira ngo bagira urusaku, my God, n'akavuyo. Mana yanjye, turi kunyuranaho gusekera, Mana yanjye. Rwanda n'abana beza. Ni kuri Rwanda, dore dore uyu nawe. Babaye. Ugiye kugenda gute? Shave mbara bigaragaza ko turi abo mu ntuzi. Bigaragaza ko tubigaragaza ko Ndabigaragaza n'indungu ko bose bari muri telefone. Tugaragaza ko turi ab'i Kigali. Shave nawe rwose nawe wasebye umuntu. Tugiye kuryama hano. Muzatwandagaza ari benshi nawe rwose. Tugiye kubigenza gute? Shave sinjye rwose ndashyashya ndakunda kwishwite muvaho n'igihe. Bagiye kugaragaza ko Shave bagiye mana, shave shave. Reka nibahangu. Igwe. Shave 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 kuri we. Mwana wanjye, uzi ko bari bugire ngo ararwaye arafite. Karyamye. Uzi ko bari bugire ngo Waza arafite. mbirasa kugira ngo urarwaye. Ntabwo Reka indege gusega ngo warwaye w'amahoro. Zikaryamye biri seriye. Ati uyu Wari mwana. buze kutuvuga ngo yakwempiza. Ese ubu bagize ngo yarwaye mari. Ndakwishwituye dore umwene mama ubu dutandukanye isano rirangiriye aho. Ve. Muti bigiye kugenda gute rero? Ngiye kubereka aba bantu. Imibu yo muri Canada ni ryo muri Canada. Iwacu ni ku manywa. Buriya, oh my God, ni hanga. Musuhuza abantu, musuhuza abantu. Hello. Aba bantu ngo barabyutse rero. Ni byose. Abantu barabyutse. Dusubire iwacu. Izuba riri kurasa bidasanzwe. Abantu barabyutse. Dusubire iwacu sha. Abantu barabyutse, sinshaka ko bavugisha ibintu byinshi ahubwo ngiye kubereka ukuntu bavuye i Kigali. Aka kanya tuvugana bari muri Vancouver bahageze, musuhuza abantu ba Vancouver ahubwo. Vancouver mumeze neza. Hello family and friends. Suza abantu ba Vancouver bari mu mujyi wa Vancouver bahageze. Igihari ni uko ngiye kubereka ukuntu bavuye iwabo, ngira ngo ni Camp Kigali byahereye, hari concert. Imana iha umugisha abantu barijejwe muri Camp Kigali. Nyuma yaho twavuye kuri stage twirukanka duca mu rugo, team ya MI yari hari ije kubasezera. Akanya kabe gato ntabwo babashe gusangira neza, ariko barimo ba izina abandi batandukanye bari baje kugira ngo babasezere. Nyuma yaho twagiye ku kibuga twihuta cyane, noneho stories zo mu ndege byari ibindi bindi. Ibi bintu bigiye ku festi ni icyo wakoze kuko mu kibuga Bihati. Mwebwe. Noneho mu kayintro kino video k'iki kiganiro ndashyiramo akantu waryamye mu kibuga karimo Tugashyiramo ngiye yarandenze. Birabintu ni ibiki? Warandenze. Njye nageze aho mbura iki, sinzi ko nabikubwira, mbura control. Kubera ubwenge burimuka. Bwimuka se bujyahe? Story zose zo mu ndege abantu bihanganire. Inshuro enye. Ari amafaranga twaguze imigati inshuro enye. Harimo imirimo 5 mu Rwanda. Cyakoze. Nagana n'amafaranga n'amapawundi doroka. Amapawundi twaguze imigati shakomana. Ibyo byose rero biraza kuba biri muri kino kiganiro. Ubundi bazajya babatera story, ngenza amana nigendeye bo bazajya bicara bafate kamera babari babatera story. Ubwo rero muzabana nabo, ariko baracyananiwe nari mbaye batemeza mu gakaritsiye batujyanyemo ngo tube turuhukiramo, ubundi ibindi nahandi mubanze murebe gusa ukuntu urugendo rwagenze kuva i Kigali kugeza hano i Vancouver. Twageze hano batakibasha kuvuga, muraza kubona ko byikupiye mu Bwongereza. Yego ibindi tuzabiteramo story, barazifite ubu ngubu dore kuvuga umuntu uri kumurya, ariko bati biburetse turabona kandi kanya ikatubere tubereke uko urugendo rwagenze, sibyo? Kamwe mutembera nta kibazo, kanange mbagende inyuma. Inzu yacu ubu ikibanza. Ikibanza se baragikopa mwana. Ikibanza barakopa. Dore ko ngwanyu ni hisi. Mutekereza ariko ahantu mubona imodoka nziza iparitse cyane niyo bampaye ndi kugenda. Hano buri muntu wese agira imodoka ye. Imihanda yangoye, pene narayisize. Iri zuba rirasa bigasa. Ese mbere yo kurekura ikiganiro do ntabwo icyo wakumva ushaka ko nkuramo, kuko ni urugendo rurerure ruva i Kigali rw'indege. Ese mukomeze mutembere ntari ikintu ukuramo muri iyo video urubishyira ibintu uzi byose wavuze nkuremo iki?